barandika ukumva nunyuzwe n'inyandiko zabo. Ah, wapi inyandiko? Abakunzi babitega iki? Abakunzi banje bitege ko mwino minsi ngiye kubasohora ingoma pite ama rap abiri ngo byari nkagashya turapa ngo turarashya nitwakise intege nubwo tugifite intege mu mifuka ngo haracyari do kabikari menye mababa mu mwanya wo kunyega no kunenga pesa kari yukata pesa gitukine ndirimbe neza uzime hitinga wa mama ruba kuzamuya kumanure basha kuhore hasu baramya bibo nge ntumbarire muri abo nge underground nyawe man I'm the creator man ndashaka man iyi generation aba bagenge bari mu Lusaka ndashaka berekera punyaje Mega Life TV. Yeah, niko akundi nyine bakunzi ba MEGAMIND LIFE TV dora tubategurira ibishya umunsi ku munsi kugira ngo musho kuryoherwa na televiziyo yanyu. Ni MEGAMIND LIFE TV. Yashobora kuba utarakora subscribe turakwinginga kandi tubagusaba ngo dutere iyo nkunga ubikora aka kandi kibyibuka utarabizibagirwa. Kandi niba warabikoze tuboneho umwanya wo kugushimira wagize neza. Waduteye inkunga mu buryo bumwe cyangwa ubundi nubwo wenda tutabonye umwanya wo kubivuga ngo tugushimire ariko dufasha aka kanya twibwiye ngo uri umuntu w'umumaro mu buzima bwacu kandi tubonereho kubwira inshuti n'abavandimwe yuko MEGAMIND LIFE TV ihari ku bwanyu kugira ngo izamure impano niba ufite impano ukaba warabuze aho wayigaragariza gana MEGAMIND LIFE TV bigufashemo niba ufite ibikorwa ukaba ushaka kubikorera publicity ukaba ushaka kubyamamaza ngo bigere hirya hatandukanye gana MEGAMIND LIFE TV ibigufashemo kandi niba ufite ibicuruzwa ukaba ushaka kubyamamaza tugane tubigufashemo kuko duhari ku bwanyu nimwe dukore ariko uyu munsi wanone sindi njyenyine ndi kumwe n'umusitari reka tumusabe atangire atwibwira ni karibu warapu warapu amen test two appreciate ndabashimira okay ariko nyine nkuko bisanzwe tumuna bagomba kwivuga nk'umurapa hano naje ndi nk'umurapa tundu muhanzamuka ariko nimo ndashaka kwerekana ko tu hano mu Lusaka music irahari hari abapiti benshi bafite rap bashaka kugaragaza impano yabo ariko igihe ni iki kujya nabo tubigaragaze tu ndatanya ndababwira ngo munjana tu unasiganwa umwana w'umupapa bamushimye kwiruka rengi wabo icyara andika meditation izive mu giti divinity mind fresh umuzukuru wabiru nyita kitatiro hejuru cyane niho nkure sipilasiyo ntaga kapu mu ijosi kore neza bandebereho wibaza iki niki wala yesu ngo mise nibaza abakunzi ba MEGAMIND bari kwibaza ngo ninde ya numuhungu wanyu CALMA ya kera nakoreshaga the lost ariko the lost naje gusanga bitarimo birantwikira neza ariko ubu nimo ndashaka kuza no muri CALMA CALMA ni rimwe mu mazina yanjye nitwa dushimo muremyi Abdul Kalim none afashe idya Kalim nkuraho iyo Abdul ntwara CALMA ubu ni CALMA ya ubu abantu bakubonye ari bwo bwa mbere basigara n'izina rya CALMA CALMA she the best rapper in Lusaka ya ikindi navuga umuraperi wumva wese tuyishoboye yiyumva neza tu kafite imirongo mani ndamushaka mu kibuga kabisa dukomane next time njyazanya ndikire tubipange neza njyaze dukomane hano live tunari muri make kuri wowe wumva ari we mu best rapper in Lusaka ah fresh mind fresh nta gitimani mind fresh kandi kiri ndi umwuzukuru w'abacura bwenge inspiration ni hejuru mu kirenge ntago njyanwa kiri cyose with fresh mind too inspiration ni hejuru cyane kandi kiri ndi nkore neza bandebere umunsi uzahura no muri apera akaguha akagukoma man icyo gihe byaba byanjabutse ufite irihe banga so ibanga ntarindi rap ni ikintu kirekire kuko muri rap dufitemo hip ariyo hip hop tukagiramo ama drill tukagiramo ama trap ari ama yiwa cyo kugunda gukora beta ama kinya trap tukagira hari n'indi yaje bita trap ish ni umupeti bita ish Kevin ni wazanye trap ish so icyo navuga ngo njyewe ndashaka njye mbahe rap nyayo amagambo yumvikana imirongo iri ku murongo nta byo gukata ku mpande tajya tubwira abakunzi ba MEGAMIND LIFE TV ko duhari ku bwanyu tuzamura impano z'abapeti bakiri bato uyu mujene nawe afite icyo bita impano mu bijyanye n'injyana ya rap tuzamura ikindi gitero cya kabiri kuri iyo ndirimbo so igitero cya kabiri kiragira ati pardon ndabizi byakujabutse wibaza nkuri kindeka iki wibaza ngo umwana ni umusaza yego nibyo kukibazaho niko kabi icyarangu hina maduro urashaje
umwana w'umupfapfa anya ku nzira wibuke neza ko ari nge wakuzanya niga dore ubusaza bwawe butazagusiga kusiza uko icara nguhe inama kuko ibyanjye nibi ntaguheza hanyuma bakunzi uyu mwana afite impano ariko akeneye kumuzamura waburaje muri studio ukibura umunsi umwe ya studio nagiyeyo mfite indirimbo mfite indirimbo yitwa esurankunda esurankunda ya bati ntago ari rap ni love song ariko uyu munsi wa none imbaraga zawe nyinshi ziri mu njyana ya rap ubu ngubu ndi muri rap mwino minsi no ndimo na focus ngo kuko nabonye imana abajama batangiye kunya muri rap tu mirongo yabo ntago iri mira mamya neza ndimo ndashaka no ngiye tujye muri rap tu ntagwemo barankoma ni simvuye mu nyandiko zawe bajya ntago bize muri make ntago bize ni mbone kagake ariko ndatekereza ko umuterankunga umuntu wese wakwemera gushora mu rap akemera kumbera manage kuryo twakorana umushinga runaka tu ngende hari twakora umushinga mwiza kandi ndabizi ko byavamo byakunguka maze ubundi aho bapeti bose bivuga biri nyabo bavuga ngo bazi rap na rap bazi imana reka tuvuge ngo wowe mukunzi wa MEGAMIND LIFE TV uwumvise impano y'uyu mupeti aracyari mutoya n'umutoya cyane afite mind iri fresh arashaka kugaragaza icyo arusha abandi impano yakayishyira hanze kandi nyamara ufite ubutunzi kandi ufite n'uwo mutima ufasha kugira ngo uzamure impano zikiri ntoya ubashe kuzikuza zigere ku kigero gishyize turaguha ikaze ngo uzufashe uyu mujene agira hava n'ahagera hanyuma mu buzima busanzwe watangiye ryari kuririmba njye navuga ko kuko no mu rugo mfite mukuru wanjye ni umuraperi bamwita Lucius Password ndamufite abavandimwe bo hafi na hafi barara abo bita ba MC Amanda abo bita ba Chris Champion mwagenda ku ma YouTube channel mukabareba abo yose ni famiye tu ibintu byo kurimba ni ibintu byacu ibintu by'amarap ni ibintu byacu kabisa tubana nabyo niho ukomora kuririmba kuva na kera mu primary twararirimbaga tukarapa ababizi bari babizi ngoma twari turimo guti nabyutse saa mbiri nambara kamambi uturimbo mutuma twe twari tuturirimba izo ni za rap zagiye zibaho so na turi aho ibyo bita itorero ry'igihugu nari ndi umwe mu bantu babahimbiraga indirimbo twaririmbaga nyine kuko ndabyuka twasohoye n'indirimbo mu itorero ry'igihugu mu rugerero twasohoye indirimbo mwaba mwarasohoye ntiwaturimbira hagace gato na ni indirimbo z'amashyaka gutyo nyine ntago ari neza kuba nabiririmba hano tu munyangane nta kibazo ntacyo bitwaye ikigaragaza ni uko impano yagiye kura umunsi ku munsi nindi ukura ha inspiration uvuga ati uyu muhanzi arankoma nanjye ngize amahirwe nkatera ikirenge muke naba mbikoze nkabivura so njyewe ntabwo navuga ngo uyu muhanzi niyo nguyu gusa kuva na kera ngere natangiye kumva hip hop kera itangira kuri ba MC Mahoney Bone MC Mahoney Bone bra abahanzi benshi bagiye bazamuka bazinyura muri za Sunday night barakunda kugira za Sunday night ariko ngiye kuva na kera umuhanzi buriya nemeraga n'umuntu wita Brudoki dog namwemeraga bya danje mirongo ye yarankomaga umwe ndavuga ati umunsi umwe yagiye nzicara kuri mike agira icyo nkora so nk'ubu ngubu hari ingoma mfite nyine ishaka kwerekana ko nyine ibya kera byarangiye ahubwo ngubu dufite gufokasinga ku by'ubungubu bayita ikinyejana reka ndabireka wenda mbakomereho yavugira atangira ngo iki kinyejana nta mwana nta musaza ni 5 ku 5 bwarije ijosi ryivugana umwingo ntumenyere ngo ndi gato katari gito nagutondagira nkakubwira ibimanuka na karinga rukararwa bishingwe yivugana umwera ndabizi nkukoze mu nkubu nkibukije igisekuruza cyane cy'abarenze amase ni ukuvuga ngo ibyo byari bya kera byari bya kera ubumwe w'ikinyejana turimo ubungubu nta mwana nta musaza ni 5 ku 5 ni 5 kuri 5 bwarije ijosi ryivugana umwimbo ubungubu nta muntu ukirwara umwimbo ngo ahita agenda ku kliniki bahita bamukora surgery bakamubaga urumva kandi ntuzabona umuntu umenyere ngo ndi gato katari gito ntagutondagira nkakubwira ibimanuka na karinga urumva ibimanuka na karinga rukara rwa bishingo yivugana umwera we niba ushobora kundi wenda ndi umupeti gutyo ukavuga ati n'umupeti hari habwo yabasha rap njye nakubwira ibimanuka na karinga nkakubwira rukara rwa bishingo ajya gute yivugana umwera none se ko nta rutugu rukura ngo usumbe ijosi wishingikiriza kuki oke icyambere nakubwira icyambere ni mind cyambere ni mind ukoresha mind yawe ukavuga ukaka ufite nicyo bita focus intego nabyo kwirwa wikira uvuga ngo ngiye rap ni yanjye ngo ndi mukuru mana ikibuga nta mukuru urimo siko bimeze n'uyu se ubu ngubu rap iriyo butuvugane gusa ntihari trap
Ha dropping dropping iri kubikora ama drill arahari sibyo nose papa yagiye hehe ariko nitwirengagize yuko buri kinyejana cyose kigira hit yacyo ehe ubu ngora ari kinyejana cha rap hip hop none niba hari kina trap reka natuyubaye ni mu mwanya wayo ehe trap but turavuga reka ngo sibyo zahabihoriza habo zahabu niyo aho wayishyira bose zahabihora yaka man hip hop sibyo byari nitwa twigira ngo ibiki ni biki ngo iki ni iki ngo byanje bose ngo ndashaka iki ngo ndikumva ngo dutunda sindirimbo ako yufashe indirimbo ukayumva neza hip hop ni indirimbo ifite ahani kora ku mutima eh ku mutima irimo message ubutumushaka gutanga bwiza kandi bugeze ku bugezwe ari byo kwirwa wikira ngo ngiye ngo rap ni yange rap ni yawe rap iri unlimited aho sirahagira ntabwo hip hop ari yawe ahubwo wewe twereke ibyo ushoboye gukora cyo wako nicyo wakora naho kumbona ngo ndi umwana akwiye ngo ngiye ndi gato katari gito na gutondagira nkakubwira ibimanuka na karinga ukararwa bishingo yivugana umwera ngiye mba mbizi ko mukoze mu nkovu kuko mba mwibukije igisekuzo cyabo cy'abarenza amaso rega bose ni inyuma hasi bose ni hasi hejuru cyane kandi hari na vesi navuze ngo hejuru cyane niho nkure inspiration nta gakapu mwisho nge ntabwo uzambona na bag mwisho simana bag se niki ahubwo nge nzakura mani ibikorwa byiza bandebere nkore neza mu ndebereho ahubwo waza sigaye ibaza ngo iki niki ubwo turi kubonera aho kubwira abaraperi bose bahari muri uru rusaka ndetse bitwa kuba hano muri Zambia muze mukore competition uyu musore abereke cyabarusha ah mani ndabakeneye tuzu umva wese yiyumvamo azampamagara nyapproaching twicare nashaka zavuge ngo uzabumbwira nanjye nkubwira ntari bi cyangwa se tuzandike nyine indirimbo mundi hari ingoma mfite yavuga ngo sibyo ngo byari nkagashya turapa ngo turarashya nitwakise intege nubwo tugifite imenye mu mifuka ngo haracyari do kabika rimenye amababa bi mu mwanya wo kunyega no kunenga pesa kari yukata pesa gitukime ndirimbe neza uzime hitinga wa mamaru wakuzamuya kumanure basha kuhore hasu baramya bibura nge ntumbarire muri abo nge underground nyawe mfasha nkurabure wambaye utikwije ntiwamenye iyo bwije uraseka nkarira gusa kwitwa bene adamu yogi magasamusam ni ukuvuga mu mani umuntu wese uba wumva ngo iki ni iki ngo ni hejuru mani ambara wikwize mani dawuni na kwambara pokiti nabyo bizakugira ubuntu sibyo wambaye utikwije ntiwamenye iyo bwije sibyo cya mbere menya ngo rap ni iki mani rap ni ku mutima ikindi rap ni mu mutwe mind verse ese flow yayigenda gute none ko bavuga ko abahanzi kugira ngo mugire imbaraga cyangwa imyuka yo kugira ngo musohore amajwi musohore amutwe hagomba kuba harimo agacupa ubu nta gacupa wasomye ah mani boy mind fresh boy cyo kuzana mu yagacye nawe urabizi agacyaye eh okay itsindi nyuma yuko ndi nkore neza bandebere ndi nditi butiti kandi byahana ubihakana azambwira uburyo ntari nditi butiti sibyo manje ndi teacher zahubwo nje nibaza impamvu batanyita mwari sibyo uni byanga vuga ngo natanze umwanya kugira ngo imbeba zimere natanze umwanya kugira ngo imbeba zire kumeza nzimaze kumererwa neza ati yanja ngo twari kuri sinchu mane twarabanje turabarikanye ngo nabo bagerageze binyuraguremo bikiragure uno no nyuma no tubafunga imino ku izina rya Kalma rusange se ufite wongeho ni rya tinja mwarimu mane I'm the creator mane ndashaka mane iyi generation abaragira bari musaka ndashaka mbere ke rap nyaka siko bimeze eh tu urapa old school ya ira peneza ushaka kujya muri trap rapa trap ya neza ako byo kuvuga ngo niwe ngo master ngo niwe ki mana hano na master hari iki kivuga ni cyanjye mana nge nzaba hijambo kuri stage bakavuga kabisa uriteguye uri tayari mana ndahari gusa uraregeye mana ndatanaze ndumubanga ndumushipiri eh mana ndicumu nunyegere mana ko numva misengize ubwoba ah hejuru cyane muri ngo tugendera mana romba yes ku bakunzi ba hip hop na jamba bwira ngo MEGAMIND LIFE TV nako dutuje turahari ngo tubageze ibyiza bigiye bitandukanye murumva ko umutumirwa wacu uyu munsi ntasanzwe yeah afite ibyiza byinshi abiki abakunzi ba MEGAMIND LIFE TV so iyo ndirimbo kukinyejana nago nge mbacaga mani guha abantu mani ibintu byibije bashaka kugwa ikintu cyose mani ukijyane gusa ndabizi mani abapipa abahaters ndabazi ubahuye muri avuga ataka kagara ndagasubiza inyuma ndibwirinde kurapa indirimbo kuko indirimbo zitarasohoka siko bimeze mani bafite ukuntu mani batwibutuntu tw'uturongo bakagenda mbere bakabirya hejuru bakanabirapana ariko mani uzi kwica n'indirimbo ugashinyagura n'umurambo wayo mani kalma mani nge nago nyina mani nge nago mu biki ingoma yarangiza mani akanashinyagura umurambo mani kugishinyagura umurambo kera ngo cyakumuzanye ikintu indirimbo mani muzahere kongo sibyo siko bimeze ubundi baravuga ngo abashishuzi ushaka mani ntuzanshizo ngo uzamwe mani ngende umwanditsi mani ndi niti mani mani ngende kubwira ngo ngende ubushaka ko nzanze nzagukora umuntu uzaze nkwandikira siko bimeze ya
iyo ndirimbo rero igitero cyakabye kiravuga ngo ndarapo gato kujya batakajyana kandi yayisohe nta kintu wamubaza yabugiraho aho wabyanze kuba ngana ntaza ntaza RDB zimo twanciyemo ibikorwa byacu twemeza hati ni mu Rusaka mani turi kugahigo turi guhita sibyo urumva ko namaze kumushiniza no kumumuza mubwira namaze kumushiniza no kumubwira ngo urumva ndabizi mukoze mu nkovu wibukije igisekuruza cyawe cyabarenza amazi none hasi mani kugira muri magati madahita sa ndamubwira ngo basi sorry fatakuka humeka wirengagize basi sorry se pamwe bavuga ngo basi sorry fatakuka humeka wirengagize ibyo wumvise utikora munda ukisama wasandaye ikagugira inama uzicare ubanze ubaze uwondiwe mbere yo gukompeta nanjye wow bazicare babanze bibaze babaze mari kama ni muntu teacher mwarimu ni muntu ki nuka bayigendera kandi ikintu cyundashaka wenda ikintu cyakwenda kubabwira kimwe sibyo eh man ntuzirwe wibaza tu uyu mwana ni umusaza cyangwa ni umucurabwenge yego nibyo kubyibaza wo niko kari wakazira gende umucurabwenge man umucurabwenge man ndu umucurabwenge pani kinabiru abiru abiru ni gisokuruza wumva barubize eh abiru kabisa abiru ingoma hari ukubara twe bundi impamvu banyitaga igitibutsi nkuko ko natekerezaga ingoma mana ingoma mvuga nayo indi mana kuko turi ntabwo turi mu bwami ariko ingoma ya rap nayo indimo ni njye wari umwiru mana njye waratekerezaga mvuga ati mana iyi project nikore gutya na gutya mana hazashya siko bimeze hazashya ya okay wenda reka mvugeho aka kantu gato ya racine muramuzi eh racine racine kabisa yari muri genge yanjye twarabaye harashyaga buriya urumva twabaga ahantu bita kariyeri Kariyeri tumano wa mtipe mwane I surrender to ya ruhengeri kariyeri chia haru wita mkare kabujesera ni narama ni hotu wabusa kariyeri wihere mri nyamata ni hotu kabisa ni hotu kwa waga wa sasa ya ura kabisa msaza appreciate ya kozi mbjiza na kutuwa tuchi kukwana utu mkudu papuro wa mapepe chituwa ni kujia tureko haa kwa terimbe mumyandi chile kukuburia ngo mitajira vesi na hachini bifite na hachini bifite kanda wano washa kama gambo kurusa biti kwa hivyo mese tuone huko nja kubugira kwa abakunzi wa MEGAMIND LIFE TV uyumuvandi mwe uyumupeti akeneye inkunga zanyu kugira ngo abashe kuzamuka ave ku rwego rumwe ajye ku rundi Imana umuravyumva arayifite ariko uyu munsi wa none umufungo ni hafi ya nawo yeah akeneye inkunga z'abantu bagafashe kugira ngo nawe azamuka agaragaze cyarusha abandi hanyuma rero tumusezeranije ko tuzamuhuza n'aba best rapper bandi tukareba ko kuko niba ari best rapper cyangwa niba ari underground wa nyawo naho utaha ariko mbere yuko dusoza iki kiganiro munyemerere tubanze tumuhe ijambo nawe agira icyo yifuriza abakunzi be kandi agira icyo yifuriza MEGAMIND LIFE TV so icyo navuga mu gusoza nge ntabwo njye nsoza mani gutyo tujye nsoza mu mirongo ntabwo njye nce icyo bita iherezo ku kintu nta kiririmbye so icyo navuga first abantu bumva bashaka gukora icyo bita support kuko ntaga amafaranga yame ngo nyarye cyangwa ngo nyakoze ikintu kintu mani iyo mizigo iri muri studio nshaka gusohora kandi ndabizi ndibaza abantu bose baba hano mu Rusaka wenda n'abari hanze sibo mani twese abenshi tuba dufite ibirimba mu mashop twumva imiziki umuziki kujya wumva kuryo ya kujya muzaje kuvuga ngo je ngo uyu muntu ngo ndamwumva ko simuze ahubwo we fasha abuzi kujya ngo tugire aho tugera aho tujya so nimero yanjye iyo nkoresha kuri WhatsApp kuko nasa nuza YouTube channel yanjye ba barayiborotse ukuntu kwa kora imaze igihe ntayikoresha kumeruka kuyikoresha ndi mu gihugu so ubwo nkaba ndi mu bikorwa byo kwa uploading ndi YouTube yanjye hako nkaba nababwira ngo tu nimero yanjye WhatsApp abo ndo twa turi kuvugana muri minsi n'abandi bashaka kurapa aba bashaka amakuru abo ko nje ntabwo niyemera mani nje mba numva icyo mfite nagihundi mu nawe akacyumva sibyo so icyo nababwira ngo nuko nimero yanjye 077 39 762 iyo ngiyo niyo nimero yanjye so rero gusoza kwa ndavuga ngo umwaka wo gutsinda wari huse ntiwatinda inyandiko vuga ubwisatirwa n'urwango duca hirya duca hina bisi baratwangira umwana w'ikinege arashora niyatinda yirikiraranyere ku itarano buragenda simbuka mama bamushinyika bamukina ku mubyimba bati dore ngo uwo muhungu wawaguye ruharwe nyuma y'iminsi mike tayigara ndabura bati muhungu wanjye urukiye nyuma namenye ibyazaza yari umuhungu wanyu Karma nukasoje ntahubutaha nimuzacikwe ku biganiro byiza nk'ibi ya ariko mu gusoza navuga ngo man umuntu wese wumva kabisa ukeneye kuzahoma azabanze yihe igihe yandika imirongo mizima anoto rukondi nayo nzaza mutoto rukwari tuzahure muri iki kibuga next time
Ciao ciao. Natwe tubasezeranije ko tuzabahuza rwose mukagaragaza icyo murusha abandi. Naho ubutaha kuri MEGAMIND LIFE TV nibutarakora subscribe waratinze. Ikora kakanya ukibyibuka. Kandi warayikoze warakoze. Naho ubutaha. Ciao ciao. Bye.